Lazaro è Matteo. E dice, c'è anche se ho. Mi ranco vita. Candi vi è già qui che se ho. Nagie qui in binoro, non si vuole candi zia. Candi mu bantu bari bafite imbaraga. Icyo gihe tugifite imbaraga nuko usanangana. Tukinywa amata. Ariko ibi ntawo bitaza bicunga. Ndazimba intoro ngo nzimbe gutya. Ndazibura. Abandi ngo bashe hahandi muri wa mwobo. Bama bazikura. Ibihe ntawe bitinya. Ibihe ntawo bitaja bigaragu. Ibihe byageze ejo bundi Imana yankubitiyemo. Ngurira umugore muto ndamubwira ngo iyi ngiyi sinuza nyigenderaho ni yawe aho uzaza ushaka uzitwara iyi ni amvaku nguhaye ariko nibuce nzaguheza contact kuko waranemereye tukaza kurera abantu tukaba tugeze igihe cyo gushingira turi umuntu wina ijuru niyo ujyakoze wabyumva se tiwabyumva Sava nu muka ubwenge no guishuri haleluya dusheo kukumenya ubicho ngusaba nu muka ubwenge Tusheho kukumenya Titukira bacu ngo twiyobore Ibyo dukora bitadukwiriye Kwahamagariwe gukora umurimo Uwadutumye hakiri kare Dushimiye Imana ituhaye umugoroba mwiza bazi ko ari Imana yabikoze bayikomera amashyi cyane iyo itukira abacu watwiyobore ibyo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo wadutumye hakiri kare Rashimira Reverend Usengero na ekipe yote ya baraza la kanisa hamwe department zose zitorero na bakristo b'itorero Shimire umuyobozi mukuru w'abanaziri n'inzego zose kuzikorana n'abadamu banyu mwese n'abana banyu titukira abacu ngo twiyobore ibyo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo pima uwadutumye hakiri kare Titukira abacu ngo twiyobore ibyo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo uwadutumye hakiri kare tuzamure ibiganza bya Yesu haleluya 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 Turashimira abantu bose bakunda uru rusengero n'abakunda abanaziri n'abari kuri online naje reka mbaheze ikaze ijuru n'amatayo twari tubakumbuye Shimiye Pastor turuka Uganda nakubonye ndanezerwa shima zakomze shimire
nabari abantu uyu munsi nakoza ahantu ahana hagatatu ubundi imana yakugiriye neza komeze gukura mu bwizi kwinjiza mu bundi kandi promotion yo sazi tiziza rimwe zigenda zihererekanye okay undamukiriza umuntu umubwire ngo imana ni gutungurane na promotion nziza hitukira abacu ngo twiyoborere mubyo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo uwadutumye hakiri kare ndashimira Reverend Zigirinshuti urangije kuduheza ubutunzi bw'ijuru buri mu bwenge bukomeye n'ubuhanga butangaje mufashe nubwo atari hano ariko byibura azaba ari ahantu umunsi umwe ariko yikurikirana akubitane n'aka kantu tukomere imana amashyi tumushimira uyu munsi nateguye topic zine zose ngo shike hano ziranga hakomeza kugaruka gusa iyindi sinzi impamvu zine natangiye ejo maze kubona afishe ndavuga ngo niki tuganira na bera so ndagira ngo uyu mugoroba uyu munsi wa none tuganire kuri topic ikomeye cyane iriho resource y'ijambo imana yavuze uri umugisha wawe ni baraka gwe uri mukisa ninde muhanguze gusoma igitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 28 ni 12 hanyuma imigisha yari 8 ariko ndavuga ibiri gusa baraka ni 8 lakini taongea tu baraka 2 alafu kuachilia urudie nyumbani karibu utake kwa kabiri 28 mrongo wa mbere bibiri yiravuze ngo yego nugira umwete wo kumvira uwiteka imana yawe ayayayayayaya nugira umwe Nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi Nuwo kwitondera amategeko yayo yose ikutegetse from na Komeza ta Uwiteka imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mwisi Aha kandi iyi migisha yose izakuza ikugereho niwumvira uwiteka imana yawe uzagirira umugisha mu mudugudu uzawugirira no mu mirima hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe n'imbuto zo mu matungo yawe kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe hazagira umugisha igitenga cyawe n'iki buvugiramo uzagira umugisha mu majya no mu mazi amen nimukomere imana amashimishe Siku moja mavuno yataisha kabisa baada yayo hukumu jua litazima
Sinika siku iyo ya mwisho na sikia atakusa atakusa sana kwa furaha kwa furaha Jambo mugisha ni mfuko y'ubwami bw'ishu. Jambo mugisha ni hame ry'ima. Imigisha munani nguhe ibiri gusa. Kandi ndashaka kuyitahana. Umugisha wa mbere ngiye kuganiraho ni umugisha w'agakiza. Umugisha wa kabiri ni umugisha wo guhabwa ubwenge n'Imana. Nta mahirwe meza ko kubona Imana iguhitamo ikakubwira ngo guhaye umugisha. So ndashaka guhumuriza imbaga y'abatuye hano n'abateranye hano kuko turi muri resource ya sogokuruza wacu Imana yavuye mu ijuru iramubwira ngo Abrahamu we guhaye umugisha. Nicyo cyatumye abisi uko babonaga uwitwa Zakayo mugufi baravuga ngo uyu mutepe ni umunyabyaha, ariko usomye igitabo Bibiliya irambwira ngo 19 murango wa 5 Imana ivugana na Yesu araganira aravuga ngo huyu nayo iko katika chemichemi ya babu Abraham. Tena naye ni mtu wa baraka. Usaburi kingi tukabura umugisha. Kuko yabanye umugisha haba nabantu bakwangaga baza bagushakisha. Nise nimuzamuri bikasha. Haleluya! Haleluya! Bima! Kosa! Bima! Endala la sima! Hey la la seo tatange la banda. Ndala hanuri umugoro. Amen. Imana ni mukamwizina rya Yesu. Amen. Umugisha ugira amahamu ugomba kuzuza kugira ngo ukome urarane ugendane ubemo usharire kugesa mu gisakuruza hari amahamwe ihame rya mbere ihame ihame rya mbere number 1 ntiryavuzwe n'umuntu ntiryavuzwe n'umunyabwenge ryavuzwe n'ijuru riravuga ngo niwitondera amategeko yawe tanezerewe Matayo fatwa mu izina rya Yesu. Reka tange haleluya nimara subira kuri rihame rya mbere nimuhese mari cubayo haleluya haleluya nimwito ngo ariko ngo uyu mugabo ngo azayito ngo uyu mukristo azayito kandi ngo habe n'uyu mwana azayito ngo ariko uyu nikira so hari ukwitonda kw'imvugo yacu y'inyito y'ikinyarwanda hari no kwitonda kw'inyito y'ijuru. Niwitondera amategeko yanjye ngutegetse uyu munsi umve icyo mbusaba umukawugenge wakuyishu
muzamuri kiganza kiravuga amagambo ara haleluya haleluya imana ibwira umugabo witwa Daud yamubwira ngo Daud nubwo wagize umushinga wakunubakira nanje nabonye amaherere wakose ariko ndagira ngo ngutangarize muri wawe abazakomoka muri wawe nibitondera amategeko y'ijambo ryanje yasabura umuntu uzakomeza kuba ku ngoma nukuvuga ngo ubwami ndabugushingirisha ariko number 1 nibitonde shiramo agakunga sha shiramo umukunga yute mamana alipanda silo mungu ampe mtoto mama alipanda silo ili aombe mungu ampe mtoto mama ndera amategeko ya yarangiza umugisha ukamuza ukakuvogera batangarije umugoro banone kandi password imana idushaka twitondera amategeko ya Daud ngorangiza iramubwira ngo Daud kubara igishambo gusa nibitonda imana ngo imuzana Salomo ngo yitondera amategeko ya imana yo mwishu ngo imuhe umugisha mu mugisha yamuhaye harimo uwa kabiri naje kuvuga ngo ubwe kakindu kitaza gikorerwa kandi ndakindu zakiraho utagishizemo imbaraga ibi ndabibabwiye abantu bose baba babaye abadokiteri bashizemo imbaraga ejo bundi muzahe bishop masengo aratubwiye ngo yabaye convoyer kandi ngo bakonvoyere wa mwene wawe ico giwa mubonaga kiri convoyer ntiwari uzi kuko yoyobora itorero ringana kuri yarangiza imana reka kugira uri umunyamugisha turamenya gusa password witondere gusa amategeko y'iki yima ni muzamuri bwanze senzo kumbo kandi nakibakiwe jewe nawe twarababariwe jewe nawe twarababariwe Ni witondere rya kabiri ngo niwumvira. Ya mbere kwitondera rya kabiri kumvira. Kandi kikirananiranye. Ni witondera amategeko ukumvira uwiteka Imana yawe. Imigisha izakuza. Icyo kintu nitugikora umugisha turi kure. Umugisha wagakiza. Ni wa mbere. Vuga wa kabiri nzatanga microphone bikurikiranye n'amasaha tega amatwi unumve uzabura ibindi bintu byose uzatakaza ibindi bintu byose amafaranga atakare umunsi umwe nigeze gutakaza inoti imwe ya 50,000 ya Uganda kandi ubwo nari nzamutse ngiye guhahira abana ngo kubite mu mufuka gutya nakoze mu mufuka nkora muri uyu iyo watakaje dahandu tazushakira no kuri kwima ni muzu ndayitakaza ndariho ndagenda mvura nabandi muzira nge nta amafaranga mutoye bama bambwira ngo nukuru kwima tayi dutoye mvura nabandi ndabwira ati nta amafaranga mwabonye barambwira ngo nukuri kwima tayo tubonye inoti ya 50,000 niyo noti ikuru y'igihugu cya Uganda narababaye ndakwera ndavuga atari ko none ubu bari abana bagira apeti bose uko biragenda gute kimana kuko yaduhaye umugisha ni muzamuri biganze ni mvuga ngo haleluya
Ephesians ari burayi arambira ngo mata nari mondeba inyigisho wabwirije none umutima wambwiye gukohereza itu yiri umunyamugisha ukitondera amategeko ukumvira warangiza ukumvira ibyawe ndi bibakure kandi ahantu hose birahari gusa impamvu bitarakugeraho password yakunani kwitondera amategeko yayo no kumvira namagendo wo musi bahibirwe imana ni kugirira neza tugahaha ibike imana ni kugirira neza tukisondeke nimba ruko ambara nutambuka n'ubutaka buvuge twari kuvuga ariko uyu mugabo azi kwambara neza nusha kuryama ku gitanda ryama ku gitanda kiri amashuka y'umweru ya yandi umweru uzubona Timusa bakuru imana ni guha umugisha tukisondeke ndahaha bitatu icya mbere mbwira umugore ngo madam ucotse jewe nawe barababariwe jewe nawe barababariwe jewe Harundu taramenya kubera agakiza kaza kavumbura abantu aho bari
bakaza bakagusanga bakakubwira ngo kubera gakiza kwakubonye ko tugomba kukwigisha abiwanyu nabanyokoro batarakwigishije nabanyagose batarakugeze ariko gakiza kakama kagusorera neza neza no muri makerere wavurunduka yo muri makerere bakaguheza ministere agakiza mukine nibindi kimukine na gakiza nimukinisha gakiza wabigikuri kandi uri muremure wogende warapfuye kandi uri inzo mumumenye mumwiyeke uyo satani yokahenda adamu na eva nabuna kitula basha ya kaini yagira umugisha wokubwirwa n'Imana ngo asha wakora ibyiza ndi wakwemerwa kaini ni umuntu wa mbere watangije umushinga wo kuvuga nawe iyo umuntu afite agakiza ntaza avuga nawe abantu bose bavuga nawe muri kinyesha ntagakiza murakira nubona muri kumwe n'umuntu ukivuga nabi uzamuhunge ico ni igisasu yikoreje nikigufata yoshiraho igufuri ukazo ukaguma gusuka jwigirira huri ishamba ndi anani yarafite ngo yarazi kubwira imana ngo ibi ngibi sindi ko mvuga yagaza shishoza akabwira imana haya mambo si yaelewe onge yatera icandi byakozwe n'irumwa murongo wa 12 no kumanuka kugeza ku 16 no kuri 26 umuriro w'Imana ngo umanukira hanane Imana ngo imukuri inzira ku murimo iramubwira ngo hana genda wewe kurabona passe n'amateka ya Sauli mabi ariko je cyumbone ni igikoresho cyanje amakuru naya ngaya iri umugisha abantu ndi bazamenya kuri umugisha ariko ijo byatuzanye ku isi turi umugisha tugenda turi abanyamugisha dukora nk'abanyamugisha tuvuga nk'abanyamugisha kuririmba nk'abanyamugisha nuko bigenda Rekasirimbe ndo umunyamugisha Mister Imani rafuka. Mwakaongea yao. Iyo nguvu nyahani. Zani bukigitaro.
kwakumuna bagabo bitwa bamboni gaba muzemboni gaba mungu akaongea kipepas kitela ko ukene yumuntu ra muntu mwishana umubwire ngo imana igusingirize ubu Hey, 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 Metaphysics, one of the king of Sam, two are ruins. Arkuran a prof say, Wamata physique, I quish some by Kubitamu, Omuturaki. Amatak has two are ruins. Arkuranum Hung, Imanagri and Nesabria, Ajakuigram movie, Wakugiramatek, Ureagutome, Tamun, Buzirum, Ndashaka, Nimunakakai, tools, Ajishushaya, who on the Hatakwezo. Naji kweza ya huyo ndiye atakaye shushwa anayependa kuwa mkuu katikati yenu wisamura nzamumanura harukwicisha bugufi zamuzamu amakuru nayo muri uyu mugoroba ndahanuye kandi ngutangarije uramutse umwicara mu bwire ngo Imana iguheze umuntu yafashe imigisha yose imigisha yo mu bumana Iyumbira muri Yesu iramuduha Iyo Imana yagutumye umuntu Ese gushiramo imbaraga zitari zo kwicara Mwese muraho murabanye imbaraga Kandi imbaraga mufite kizizamenyekana mwicara Imbaraga zizagaragara mwagize ico mukora Umuntu wese udakora yitwa munyaneza akitwa murekatete akitwa imakire ariko yakoze ibikorwa bamwita yandi mazina Amakuru nayo ngari ni muvumbuka ho muri kuko umugisha bagakiza mwahawe siwa kwicara harya ngo muri abanaziri umunaziri ntiyigeze yicara umunaziri agaragaje ibikorwa amateka batubwiye na mungu wera wirabura wapfa gufata imbwebwe magana usibye gusa kuko yahagurutse arazifata gutya kandi zose zigira discipline nta kintu kigira makenga nk'imbwebwe nje nigeze guhiga nabaye umuhige nahizi hongo imbwebwe uzuyihiga gutigira makosa gusa kosa rimwe rimwe isigenda yagusiga ikamihindukira mugasubira kandi mugahu kandi mukindukiza kiruka imbwebwe ni ya mbere ariko umva amakuru umuriro ratsa ku rukima tagala samamba aiwa wino wino mwambie usange Yesu abonye ko amateka ahindutse ngo yamayicarana n'abimana yabanje kwicarana nusanga umuntu ari kurusha capacity uzicarane nusanga umuntu akurusha igitabo kivyeshuriwe mwege kandindukire naho nimusanga umuntu akurusha gutsinda ibitego itonde akwere kukunda baza bacenga agupasirize kubita sengo yicharana n'intumwa kwa sababu mitume ndo walianza kwenye huduma aravuga ngo singenda nubwo imana yavuzeho ariko ngomba kubanza gutuza nico cyatumye se Samuel ngo aturize mu biyenge bya reka nkubwire nubwo ubufite capacity ingana gutya ariko bakunjirije abakubanjirije bafite ahantu bageze itarage ndi kugakisa umugisha wagakisa ndagakomesha ndanezerewe matani ngiye gutanga haleluya zitatu kandi zo za haleluya zikwinjize kumenya kwicisha bugufi bakubanjirije ubaheza agaciro nimuzamura ibiganza haleluya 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 ngakakakakaka niyalanganga ya sala nilingalongololo kandi asangailo chakabi ngomaze kumva kuko imbaraga yamatangira ubutumwa reka kubwira icyo uzakora cyose harimo ikigeragezo cyawe niwe muhungu
ariko yemera ko kuba mukisha mu gitebo subiyemo ibyo ukora byose mu gakiza ufite ufite ikigeragezo cyawe ngo ace mu gitebo ngo bamuhana bamucisha mu kadirisha ngo ahe nanguke gutya Pawulo yamavuga ngo ni nahanze akazi yamamanuka ngo abwiriza abantu barakizwa asengera abandi buzura umwuka wera ngo arangize abateza abantu warangije kuba batiza aravuga ngo ngiye kureba bene data I Yerusalem reka nkubwire ikimana izozi gukorera cyose ntukibage I Yerusalem hari abantu bakiriye agakize ariko batavugana n'ababyeyi babo tajuru zashamo number 1 ni Yerusalem numenye gakiro ki Yerusalem imana izakugira neza hari Yerusalem yababyeyi babo hari Yerusalem igihugu cyawe hari Yerusalem nimugera mu Chama da Siri Macha. Mugira bandi mzishuru, imshiruru tsimitima, mufuga kwa hiriwe, mufugu mundi wuzima. Aba fiti mvune, mubasindagize, mugire kwibendera, nagasha kutuye. Aba fite, aba fiti mvune, mubasindagize. Abigishwa ngo baramuhunga abantu bazaguhunga ariko iki kurimo kizaba kugarurira abantu ndi bazakwemera ariko iki kurimo kizabemeza Mose inyanja itaje gucikamo abantu ndi bari kumwemera ntibari no kuza kumubwira ngo Mose kubera ko tatureke muri Egiputa ngo tuje kurimbukira iki kurimo nica abantu bazagushigira bavuga ibyiza niki kurimo so kora ibishoboka byose tuto umugisha wagakiza umugisha wakabi gira ndangize kuko wagakiza umuntu yavuga amayinga atatu ubwange nimukore ku mutwe nipe macho nione macho Nipe macho nione sawa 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 Arubwenge bwa kavuke simbuvuka Hari nubwenge twigishwa nibiye simbuvuka Danezero wa Matayo Iri hebyangezeho Birankubita Kandi ibiye byakugezeho Nagiye kwimba inoro ndazibura kandi zihari kandi mu bantu bari bafite imbaraga ico gihe tugifite imbaraga nuko se nangana tukimwa mata ariko ibi ntawo bitaza bicunga ndazimba inoro ngo nzimbe gutya ndazibura abandi ngo bashe hahandi muri wa mwobo bama bazikura ibihe ntawo bitinya ibihe ntawo bitaje bigaragu ibihe jageze kubakomeye birabagaruka umugabo witwa Mobutu Sese Seko kukungwendo wa Zavanga Marshal Sukisa ibihe byaramushaganyije gutya bimukura muri presidence bimujana badolite ngo aje gupfa asiga inoro kandi bitanda byari inoro n'intebe zari inoro Mobutu yageraga gonge nike mu gufunga kubera ibihe hari abantu kubaza kurya ubunyine nijoro kubera kuko ari ibi byigeze kutugeraho jewe n'umugabo witwa Revera Kadona Karegeya na mwene data bakuru na jire umunsi umwe mu mujyanga tuvuye gutarama mu kanogo turi sakasaka twese kubera igihe tusanga dufite igihumbi kimwe twama tucicaraho twese gutya turavuga ati mibi ni ibihe mureke tureke kugira umutima biturya kino gihumbi nimugira ibihe muzabisangira uko bimeze banaziri kawundi mugisha ko gusangira ibyo mufite nimba utanze abandi kubona amafaranga ntukayarye wenyine kuko uyu munsi wayabonye ariko ntuza amakuru y'ejo abantu bose biwacu abatagaza abandamutsa mu bihe by'ubutayu ubu nijo aho bagurira imyenda attention igihe nta muhanga mugi igihe tikigira umuhindo tikigira gahira tikigira iheshe
Eso di ngo kitugera ejo bundi twahuye na reveraka ka bukacagewa twa dusangira igihumbi hare mu mujye umugabo umwe yigeze kuduhamagara ngo naze ngo atugirire neza atuheza gakayika gasuku simuvuga izina ryiwe bene wabo barimo ngo tso dutegurira hinyigisha urebe agakayika gasuku kagasuku kimpa approachment nazingahe arakaduka dia tuheza na agenda yuzu kagasuku barangiza tuheza ibiceri 400 simuvuga bene wabo barimo igihe iyo cha turamureba tugenda twatwimyoza twese turabwira ngo uyu mugabo akora muri service aduhaye gakari kagasuku abagabo batatu ngo arangije aduhaye nibiceri 400 nuwo yaheza abandi 4000 uri mu bihe byiza kugakeza ufite n'ubwenge ufite usangire nabandi banyarwanda banyarwanda kazi uri mu bihe byiza gurira abandi badafite mitwe ba Kristo ba menyima isi dore kwishihinduka abara bakiri muri corona yaratwigishije iradupasa kwakose ko muri we turangise hari abagabo nsi ikampa ari buganda babagande bakoroganye n'abagore babo barakorogana n'ubu nyine ndi bari kumwe kubera iki senzu uyu munsi wano muri uyu mugoro icyo ugomba gutunga fata umugisha w'ubwenge ukomeze ibintu bitatugira ndangize nimukomere imana amashimeshe ubwenge si amagambo ubwenge ni ibikorwa ubwenge si amagambo ubwenge ni ukwishura isiti zagushaka ubwo uri muremure izagushaka kufite ubwenge bw'ibikorwa teke sitange paulo sita forme marde za kose kitisa imana ni kuraba mu bwenge bwawe ireba ibikorwa sisteme samagamu sisteme ni ibikorwa kandi amafaranga saya tubona amafaranga ni sisteme hari ibintu bitatu umuntu nabikurusha uzamwegera icyambere nakurusha connection connection uzamugirisha icyakabiri usebye imana icyagatatu ni faranga ni girlfriend faranga zatumye Yesu aja mu isoko usebye imana isi yose hela usamenye icyongereza udafite imana tugire ni faranga kizagukamiramo ariko nutunga gakisa ugatunga ubwenge buvuye mu ijuru ugatunga ifaranga na government izaguhamagara utanga igitekerezo ndabibabwira ni ejo bundi mane yankubitiyemo ibanze zambivuga ngurira umugore muto ndamubwira ngo yingi sinuzanye igendera ni yawe aho uzadushaka uzitwa iyi ni avanku nguhaye ariko nibuce zaguheza contact kuko waranemereye tukaza kurera abantu tukaba tugeze igihe cyo gushingira turi umuntu wina ijuru niyo ujyakoze wabyumva se ubwenge ni bwo bwasumye Salomo umugaragu w'Imana ngo arangize arayishurirwa aja gutanga amaturo nubona umuntu akore
kwizera imana kurusha gukorera imana atanga amaturo imana izivugana nawe imuha umugisha mu gitondo no kubwisha dushobora kuririmba igaceceka ariko twatanga ituro imana ikavumbuka ikaza kukubwira ngo usabe icyo ushaka imwakira ijambo ry'imana muri abanyamugisha mwarakoze kudutumira data wa Isirayeli abagirira neza n'ibintu bibiri nimutunge agakiza nk'umugisha namba 2 mutunge ubwenge uvuye mu shuri ubwenge sa amagambo n'ibikorwa amen haleluya